nasezeranije guhora ngukurikira Yesu, iminsi yose umpore hafi, we databuja mwiza. Singitinya intambara mbi zose wowe umpagarikiye, sinashobora kuzimira nimpora nkuyoboka. Ndashaka yuko twibanira n'ingeragezwa n'isi, numva amajwi yanyinginga iteka ngo nkuveho. Ababisha baranyegereye bari inyuma n'imbere, nyamara nkwisunge Kristo undinde ibicumuro. Mukiza, ijwi ryawe numvise rindutirayo yose, unyongorere mu mutima ngo ntumvirayo moshya. Hora umbwiriza ibyo kuntinyura kandi uhora untegeka, uvuge ngo nanjye nkumvire, murengezi nizera. Mukiza, wasezeranije abagukurikira yuko uzabageza mu ijuru bahoraneyo nawe. Kandi nanjye nasezeranije guhora ngukorera, umfashisha ubuntu nibambe, we databuja wera. Ungimbere Mana isumba byose, ngenda umunyantege nke, muri iyi siko ndi umwimukira, ntagufite nagera he. Ungimbere mbere ingabo inkingira, Yesu mbere ingabo inkingira. Nyamundu dubirize mu isoko y'amazi y'ubugingo, unyoboza umuriro n'igicu mu nzira igana mu ijuru. Mbere impamba mbere impamba igintunga mu nzira, igintunga ngana mu ijuru. Ningera ku nkombe ya rwa ruzi, uzampe gutinyuka. Amazi maremare y'urupfu nyambuke ngere mu ijuru. nzaririmba indirimbo zishimwe, indirimbo zigusingiza. Amen. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Twongeye kuyishima kandi twongeye kuyihimbaza ko
yaturinze uyu munsi turi bazima. Yaravuze ngo umunsi ukwiranye n'ibibi byawo. Ubwo rero turayishima ko ibibi by'uyu munsi birangiye, tugiye gusinzira kandi twiriwe amahoro. Ubushize twabonye kugirana ubusabane n'Imana. Twabonye ko kugirana ubusabane n'Imana ni ukugirana ubushuti bwimbitse hamwe nayo. Iyo umuntu rero ari inshuti y'umuntu, bagirana ibihe byinshi, kenshi baragendana. N'Imana iyo tumaze kuba inshuti yayo, iyo tumaze kugirana ubushuti nayo, ishaka ko tugendana nayo. Uyu munsi rero nibyo nifuza ko tuganira. Ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye, tugiye kurebera hamwe uburyo umuntu agendana n'Imana. Kugendana n'Imana. Mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 12 hatubwira ukuntu umuntu umwe yakoze icyaha, kubw'uwo muntu urupfu rugahita rwinjira mu isi. Icyo cyaha Adamu na Eva, ba sogokuruza bacu bakoze, cyadutandukanyije n'Imana. Nkunda kubivuga niho inkomoko yo kongera gushakashaka uburyo twakongera kwiyunga n'Imana, ukuntu twakongera kubana n'Imana, ukuntu twakongera kugendana nayo. Naho ngaho byaturutse. Ubundi kera byagendaga gutyo, Imana ikimara kurema umuntu mu ishusho yayo, barabanaga neza, baragendanaga, nta kibazo bari bafite. Imana ikirema umuntu mu ishusho yayo, imibanire yayo n'umuntu yari myiza, imigenderanire y'Imana n'umuntu yari myiza. Ariko bamaze gusuzugura, icyaha kimaze kwinjira mu isi, imibanire y'Imana n'umuntu yarahindutse, imigenderanire y'Imana n'umuntu yarahindutse. Ariko nk'uko twagiye tubibona, Yesu niwe waje kongera kudusubiza muri iyo mibanire yazambye hagati y'umwana w'umuntu n'Imana. N'imigenderanire rero y'umuntu n'Imana yari yarazambye, ariko Yesu nawe aragaruka arongera abisubiza ku murongo. Yesu araza arongera abisubiza ku murongo, kumwizera nk'umwami n'umukiza, kubwo kumwakira, kubwo kumugira umwami n'umukiza mu buzima bwacu. Turihana tugaca bugufi, kuko umuntu ni umunyabyaha kandi ibyaha byamutandukanyije n'Imana. Iyo amaze kumenya ko ari umunyabyaha, agaca bugufi, yiyunga n'Imana, Yesu akamubera umwami n'umukiza. Uwo Yesu rero, kuko ari we muhuza wacu n'Imana, niwe wongera gutuma tugirana imigenderanire myiza n'Imana. Nk'uko rero twabibonye, kugira ngo imibanire y'Imana n'umuntu yongere ibe mizima, ni Imana yateye intambwe isanga abantu iciye muri Yesu Kristo. Ariko kugendana n'Imana ni umwana w'umuntu ubihitamo. Ni wowe ufata icyemezo ukavuga uti, ngewe mfashe icyemezo cyo kugendana n'Imana. Turi mu isi yanduye, turi mu isi irimo ibibi byinshi, ariko muri iyo si buri wese niwe uhitamo uwo bagomba kugendana. Ni wowe ugomba guhitamo nimba ugomba kugendana n'Imana cyangwa se nimba ugomba kugenda nk'uko isi igenda. Imigani 14:12 hatubwira ukuntu hari inzira ibigaragarira umuntu ko ari nziza, ngo ariko iyo nzira ikabigana ku rupfu. No muri Matayo igice cya 7 kuva ku murongo wa 13 kugeza ku wa 14, naho hatubwira ukuntu inzira ya gihogera icamo abantu benshi, kandi ngo iyo nzira ijyana abantu kurimbuka. Ngo naho inzira ifunganye abayinyuramo ngo ni bakeya, kandi iyo nzira ifunganye niyo ijyana abantu ku bugingo buhoraho.
hari amagambo rero ngira ngo dusangire kugira ngo turebe uburyo umuntu agendana n'Imana. Turasoma muri Yohana igice cya 10 duhere ku murongo wa mbere kugeza ku wa 11. Haravuga ngo ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akuririra ahandi, uwo aba ari umujura n'umunyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye. Umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye. Ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Ahamagara intama mu mazina yazo akazahura. Imana ituza amazina, izi ko nitwa Francine, nawe irakuzi. Iyo iguhamagaye iraza ikaguhamagara mu izina ryawe, yarangiza ikakwahura, ikakujyana mu rwuri rutoshye, ikakujyana ku iriba ry'amazi adasuma. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere. Intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Undi ntizamukurikira, ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Tugomba kumenya ijwi ry'umwungeri wacu, tukamenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ayandi majwi, kuko amajwi ni menshi. Ariko tugomba guhora dusaba Imana kugira ngo iduhe wa mwuka wo kurobanura imyuka, kugira ngo tubashe kumenya no gusobanukirwa neza ijwi ry'umwungeri wacu, ijwi ry'intama zacu. Ntabwo dushobora gukurikira umuntu tutazi, umuntu tutumva ijwi rye. Yesu abacira uwo mugani, ariko ntibamenya ibyo ababwiye. Nuko Yesu arongera arababwira ati, ni ukuri ndababwira yuko ari njye rembo ry'intama. Abambanjije bose bari abajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumvishe. Ni njye rembo, umuntu niyinjira muri njye azakizwa. Azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Muri Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, niwe twinjiramo kandi niwe dusohokeramo, kugira ngo tubashe kubona ibidutunga. Muri we niho Imana yashyize byose dukeneye. Umujura ntazanywa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone ubugingo bwinshi. Ni njye mwungeri mwiza, kandi umwungeri apfira intama ze. Irindi jambo turi busome ni muri Amosi igice cya 3 umurongo wa 3. Haraza ngo, mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Ahandi dusoma turangiriza ni mu Baheburayo igice cya 11 ku murongo wa 5 n'uwa 6. Haravuga ngo, kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa. Kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa. Kandi ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye, kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana. Umurongo wa 6 haravuga ngo, ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho, ikagororera abayishaka. Murumvira iri jambo ukuntu rimeze? Enoki ngo yagendanye n'Imana, ngo Imana imwimurira mu ijuru kugira ngo adapfa. Kubera iki? Kuko
yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana. Kugendana n'Imana byatumye Enoki Imana imwimura, ntiyapfa, kuko Imana yamutangiye ubuhamya, iravuga ngo Henoki yagendeye imbere yanjye atunganye, yakoze ibyo nshaka, yakoze ibyo nishimiye. Ingoma za kabiri igice cya 7 umurongo wa 17, Imana yabwiye Salomo, iramubwira iti nugendera imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagenderaga imbere yanjye, ugakora ibyo ngutegetse byose, ukitondera amategeko yanjye, nzakugirira neza, nzaguha umugisha. Kugendera imbere y'Imana, gukora ibishimwa n'Imana, kugendana n'Imana. Ntangira nababwiye ko kugendana n'Imana ni twebwe tubihitamo. Ni twebwe tubihitamo, ntago ari Imana iza ngo igushyireho imbaraga. Oya, ni wowe iyo umaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, uba utangiye ubuzima bushya. Muri ubwo buzima bushya rero ni wowe ugomba guhitamo niba ugomba kugendana n'Imana cyangwa niba ugomba kuba uri umukristo w'aho ngaho usanzwe. Kuko hari abazi ko kugendana n'Imana ari ukwihana ibyaha, ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, wamara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ukajya ujya mu materaniro ugakora umurimo w'Imana, akaba azi ko birangirira aho ngaho. Kugendana n'Imana bitandukanye n'ibyo ngibyo. Kugendana n'Imana ni imibanire yawe n'Imana ya buri munsi, kandi ukabana nayo muhuje. Kugira ngo ubashe kugendana n'Imana ni uko uri inshuti y'Imana. Ntabwo ushobora kugendana n'Imana utari inshuti yayo. Urabizi no mu buzima busanzwe umuntu ahitamo inshuti, kandi ntabwo ushobora kugendana n'umuntu mudafite icyo muhuriyeho. N'Imana rero kugira ngo tugendane nayo ni uko tuba turi inshuti nayo. Ubushize twabonye kuba inshuti y'Imana, kugendana n'Imana. Iyo tugendana n'Imana, Imana iratuyobora. Muri Zaburi ya 32 umurongo wa 8 haravuga ngo nzakuyobora, nzakugira inama, nzakwereka inzira ukwiye kunyuramo. Muri Zaburi 143 umurongo wa 8 ho haravuga ngo umenyeshe inzira nkwiye kunyuramo, kuko ari wowe ncururira umutima. Intambwe zanjye Mana uziyobore. Mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe, umbwire icyo nkwiye gukora, unyereke aho nkwiye kunyura. Reka turebe impamvu Enoki yahisemo kugendana n'Imana. Reka turebe mu Itangiriro igice cya 6, duhere ku murongo wa 1 kugeza ku 22. Haravuga ngo abantu bahinduka babi cyane. Abantu batangiye kugwira mu isi, babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranyije bose. Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko abantu b'umubiri, nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi, no mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu, babyarana nabo abana ari bo za ntwari za kera zari ibirangirire. Murabizi ko Gahini amaze kwica Abeli, hari aho batubwira urubyaro rwa Gahini, hari n'ahandi batubwira urubyaro rwa Adamu.
ariho Seti, kuri Seti hakaba havamo ba Enoki na ba Nowa n'abandi bose, kuri iyo ntuza niho hava na Aburahamu. Ariko ngo hari igihe byageze ngo abana b'abantu ngo baba babi cyane. Hari muri Bibiliya nasomye bavugaga bati impamvu bavuga abana b'Imana n'abana b'abantu, bashobora kuba rwa rubyaro rwiza rwarageze aho rukivanga na rwa rubyaro rwa Gahini, ngo noneho ngo ibintu ngo mu isi ngo birushaho kuba bibi cyane. Niko bigenda iyo abakiranutsi baretse inzira yo gukiranuka bakivanga n'ab'isi, bakora ibintu bibi bibabaje Imana. Ni nako ijambo ry'Imana mu Bakorinto ritubwira ngo, mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 33 haravuga ngo ntimuyobe kwifatanya n'ababi byonona ingeso nziza. Ntimuyobe kwifatanya n'ababi byonona ingeso nziza. N'ahangaha rero aha mu itangiriro ijambo ry'Imana riratubwiye ngo abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza barongoramo abo batoranyije. Abana b'Imana n'abana b'abantu birivangavanga. Bimaze kwivangavanga ngo nuko nguko ikibi cyatangiye kurushaho kuba kibi. Abantu ngo imitima yabo iba mibi cyane, ngo igenda ibasunikira gukora ibibi, kubera ko urubyaro rwa Gahini rwari rwivangavanze n'urwa Seti. Niko nasomye muri iyo Bibiliya yindi hari haba harimo ibisobanuro. Ngo hanyuma Uwiteka aravuga ati umwuka wanjye ntuzahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Imana ngo yageze aho irababara, ngo yicuza impamvu yaremye umwana w'umuntu, kubera ko ngo yabonaga ibibi byuzuye mu isi bitera umutima w'Imana kubabara. Hanyuma aravuga ati kera bararamaga cyane, bamaraga imyaka 100. None aravuga ati ntago umwuka wanjye azakomeza kuruhanya n'abana b'abantu, nuko nguko imyaka yo kubaho yayigabanutse. Ngo uzajya arama yaramye azajya ageza ku myaka 120, ngo kuko ari abantu b'umubiri, n'abantu ba kamere, kandi ntago bishoboka ko umuntu wa kamere anezeza Imana. Abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana, kandi abayoborwa n'umwuka wera nibo bakora iby'Imana ishaka. Abayoborwa na kamere bakora iby'Imana yanga. Kuko rero ari abantu b'umubiri bakoze ibintu bibabaza Imana. Imana igihe yicuza, bigera igihe igabanya imyaka yabo yo kubaho. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi. No mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu, babyarana abo bana ari bo za ntwari za kera zari birangirire. Kandi Imana ibona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Bari barivanze. Twabonye ko kwifatanya n'ababi byonona ingeso nziza. Aba nabo abana b'abantu n'abana b'Imana barivangavanze, bituma ngo imitima yabo iba mibi, ikabasunikira gukora ibibi gusa. Uwiteka yicuza yuko yabaremye. Imana iricuza, kandi ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, nta nubwo ari n'umwana w'umuntu ngo yicuze. Imana ubundi ntijya yicuza. Inarema yararemaga, yarangiza ikabireba, ikareba ibyo yakoze, ikavuga ngo igasanga ari byiza. Ariko aha imaze kubona ububi bw'umwana w'umuntu yaricujije, iragabanya n'imyaka yo kubaho kwe.
Uwiteka aravuga ati ku murongo wa 7, Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere nk'uko nicujije yuko nabiremye. Ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Uru ni rwo rubyaro rwa Nowa. Nowa yari umukiranutsi, yatunganaga rwose mu gihe cye. Nowa yagendanaga n'Imana kandi yabyaye abahungu 3, Shemu na Hamu na Yafeti. Kandi isi yari yononekaye mu maso y'Imana, yuzuyemo urugomo. Imana ireba isi ibona yuko yononekaye. None iyo tugeze ku itangiriro igice cya 5 ku murongo wa 21, kuva ku murongo wa 21 haratubwira ngo Henoki yamaze imyaka 65 avutse abyara Metusela. Amaze kubyara Metusela, Henoki agendana n'Imana imyaka 300 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Henoki yaramye ni imyaka 365 kandi Henoki yagendanaga n'Imana. Henoki yagendanaga n'Imana amaze kubyara umwana witwa Metusela, yari afite imyaka 65. Hanyuma batubwira ko yagendanye n'Imana imyaka 300. Yamaze imyaka 65 atagendana n'Imana, ariko amaze kurangiza iyo myaka yamaze imyaka 300 agendana n'Imana. Niho twabonye rero ko Imana yaje kunezezwa n'ukuntu we yanze kugendera muri iyo nzira y'ababi, agendana n'Imana, arayubaha. Hanyuma Imana ngo iramushima, imutangira ubuhamya, hanyuma imuhemba kumukura mu isi adapfuye. Imana imukura mu isi adapfuye kubera ko yanze kwifatanya n'ababi. Iyi si mbi irimo ibibi, yuzuyemo ubugome, yuzuyemo ubwicanyi, yuzuyemo ubujura, yuzuyemo ubugambanyi, yuzuyemo abarozi, yuzuyemo abagome. Henoki yanze kwifatanya nayo kandi ayibamo. Imana imutangira ubuhamya, iramushima. Natwe niko twagombye kubaho. Natwe iyi si nubwo imeze nabi, nubwo igenda irushaho kuba mbi kandi izagenda irushaho no kuba mbi, ariko Imana iduhamagarira kuyibamo dutunganye, kuyibamo tunezeza umutima w'Imana. Bisaba kuyibamo dufite umutima utunganye kandi tukirinda kwifatanya n'ababi. Ijambo ry'Imana mu Befeso igice cya 4 umurongo wa 18 haravuga ngo ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanyije n'ubugingo buva ku Mana. Abo babi, abo bantu bakunda ikibi, abo bantu banga icyiza, mwumva ukuntu ijambo ry'Imana ribatubwira. Riratubwira ngo ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa imitima yabo. Bagenda barushaho kuba babi kubera ko ubwenge bwabo buri mu mwijima. Noneho n'ubujiji kubera ko ari injiji, ngo bituma imitima yabo yinangira. Ntago bagira umutima wihana, ntago bagira umutima ubacira urubanza, ahubwo bagenda barushaho kuba babi, bagenda barushaho gukora ibibi. Ariko Imana iraduhamagarira kubitaza, cyangwa se iranaduhamagarira kubabwiriza. Abemeye bave muri uwo mwijima, bave muri ubwo bujiji, bave muri uko kwinangira umutima. Nimba batemeye, ntabwo tugomba kugendana nabo, kuko tumaze kubona ko mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 33
ngo abo bonona ingeso nziza. Nimba uhora ugendana n'abanywa b'inzoga, nawe bazagera aho bakwanduza. Nuhora ugendana n'abasambanyi, byanze bikunze nawe uzagera aho wandura ubwo busambanyi. Babwirize, nugira Imana ubwenge bwabo bukamurikirwa n'umucyo bakihana, Imana ishimwe. Ariko ntujye mu ngeso zabo, ntugendere mu nzira zabo, ahubwo ushishikarire gushaka Imana, ushishikarire gushaka ibinezeza Imana, iby'Imana ishaka kandi ishima. Ngo batandukanyijwe n'ubugingo buva ku Mana. Iyo umuntu ari mu byaha aba ari mu rupfu, aba atandukanyijwe n'ubugingo buva ku Mana. Iyo uri mu nzira nziza, iyo uri mu nzira zo kwanga ikibi, iyo uri mu nzira zo kwanga ibyaha, uba uri mu nzira zirimo ubugingo buva ku Mana. Abantu bafite urupfu rero ni ukubirinda. Noneho muri uko kubirinda, muri uko kugendana n'Imana, hari ikiguzi. Kugendana n'Imana hari ikiguzi, hari ibintu tugomba kureka, hari ibintu tugomba gutandukana nabyo. Imana iragufata ikakudekonekita, deconnexion, yarangiza ikaguha connexion divine. Hari ibyo ugomba gutandukana nabyo, kandi gutandukana buri gihe birababaza. Gutandukana birababaza. Ngewe ndi umuntu ubundi unamba ku nshuti, ntago njya mpfa kurekura inshuti gutya. Ku buryo hari n'umumama w'inshuti yanjye, hari igihe ambwira ati ngewe ntago nzi guhatiriza nkawe. Ngewe ndahatiriza, ngahatiriza, ngasenga, nkagira gute. Ariko hari igihe Imana ivuga iti oya, iyi relation yireke. Birababaza rero burya kureka inshuti, birababaza kureka umuntu mwabanye, birababaza. Ariko hari igihe Imana ivuga iti oya, kugira ngo ubashe kugendana nanjye neza, itandukana n'ibi, tandukana n'ibi, tandukana n'ibi. Ni nako byagenze. Iyo usomye mu Itangiriro igice cya 12 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3, haravuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu, aramubwira ati va mu gihugu cyanyu. Imana yabwiye Aburahamu kugira ngo ubashe kugendana nanjye, va mu gihugu cyawe, siga umuryango wawe, siga inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, kandi uzaba umugisha. Imana yamutandukanyije n'igihugu cye, ubutaka. Hari ibyo Aburahamu yagombaga kureka. Imana yamutandukanyije n'igihugu cye, Imana imutandukanya n'umuryango we, Imana imutandukanya n'inzu ya se. Hari ibyo ugomba gutandukana nabyo kugira ngo ubashe kugendana n'Imana. Igihe cyarageze, iramubwira iti tandukana na Hagari na Ishimayeli, kuko bazaguteza ibibazo, bazatuma utinjira mu masezerano yawe, bazatuma isezerano nagusezeranyije ridasohora. Igihe kiragera, imutandukanya na Hagari, imutandukanya na Ishimayeli. Igihe kiragera, imutandukanya na Isaka, iramubwira iti genda umutambeho igitambo. Aho ngaho niho Imana yavuze iti menye ko noneho unkunda, uko kwizera ngo kumuhwanyiriza no gukiranuka. Gutandukana birababaza mu mutima, ariko hari ibyo tuba tugomba gutandukana nabyo, kuko kugendana n'Imana bisaba ko uyumvira. Ikindi, kugendana n'Imana, ubushize mbabwira twiga kugirana ubushuti, kugirana ubusabane n'Imana. Ntabwo ushobora kugirana ubusabane n'umuntu mutaziranye. Bisaba ko Imana umenya Imana iyo ari yo.
n'inshuti n'umuntu ushaka kugira inshuti ugomba kubanza kumwiga, ugomba kubanza kumenya uwo ari we kugira ngo mubashe kuba inshuti, kugira ngo mubashe kugendana. Nk'uko muri Amose 3:3 twabonye, nta bantu bashobora kugendana badahuje. Noneho ahangaha iyo umaze gufata resolution, kuvuga uti ngiye kugendana n'Imana, hari icyo ugomba gukora. Mu Bakolosaye igice cya mbere umurongo wa 9, Pawulo yaravuze ngo nicyo gituma tudasiba kubasabira uhereye igihe twabyumviye, twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose, ngo mumenye neza iby'Imana ishaka. Kugira ngo ubashe kugendana n'Imana ugomba kuba ufite ubwenge bwose no kumenya kose, kugira ngo ubashe kumenya ubushake bw'Imana, ubashe kumenya neza icyo Imana igushakaho, ubashe kumenya neza icyo Imana ikunda, ubashe kumenya neza icyo Imana yanga. Icya kabiri, mugende nk'uko bikwiriye ab'Umwami wacu. Iyo umaze kugira ubwenge bwose n'ubumenyi bwose, umaze kumenya icyo Imana ishaka n'icyo ishima, utangira kugenda uko bikwiriye ab'Umwami wacu. Mumunezeze. Iyo ukora ibyo Imana ishaka, unezeza umutima wayo. Mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Kumenya Imana ntabwo Imana ushobora kuyimenya mu munota umwe gusa, ahubwo uko ubana nayo, uko ugendana nayo, ugenda wunguka kuyimenya. Niyo mpamvu imibanire yacu n'Imana, ubusabane bwacu n'Imana, tugomba guhora tubagarira ubwo bushuti bwacu n'Imana, kugira ngo tubashe kugendana nayo neza. Ikindi, mukomereshejwe imbaraga zose nk'uko ubushobozi bwayo bw'icyubahiro bungana. Iyo ugendana n'Imana ugomba kuba ufite ukomereye mu mbaraga n'ubushobozi bw'Imana, ushikamye. Imana ikunda abantu bashikamye, ntabwo ikunda akazuyazi, ntabwo ikunda abantu bajandajanda. Imana ugomba kuyikurikira ushikamye mu mbaraga zayo, ushikamye mu bushobozi bwayo. Kandi izo mbaraga zayo, ubwo bushobozi bwayo, tugomba kubushaka. Tubushaka ryari? Tubushakira muri ya intimité avec lui. Ngo mubone uko mwiyumanganya muri byose, mukihanganana ibyishimo. Twabonye ko ibintu byose bishyikira umwana w'Imana, ngo bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Nimba tuguwe gitumo n'ibitugerageza, ntabwo ubundi twagombye kuvuza induru, kuvuza iyabahanda. Twagombye gushima Imana, kuko ngo ijambo ry'Imana riratubwira ngo mu bibaho byose muhore mushima. Ariko ntabwo ariko tubikora. Turi abana b'abantu, turi abanyantege nke. Rimwe na rimwe turirukanka tukajya hirya tukajya hino, ariko Imana ubundi ibishaka ko ibyo byose bitugerageza twihangana kandi dufite ibyishimo, kuko ibyishimo, umunezero w'Uwiteka nizo mbaraga zacu, niko kunesha kwacu. Haleluya, amena. Imana yacu ishimwe. Kugendana n'Imana ni iby'igiciro. Kugendana n'Imana ni ubuntu, ariko nitwe tugomba gufata icyo cyemezo, ukavuga uti ngewe mpisemo kugendana n'Imana, kuko ushobora kubitamo cyangwa ntubitemo. Imana nta muntu ishyiraho igitugu, irakubwira iti shyize imbere inzira ebyiri, inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo, uhitemo. Nuhitamo ubugingo urabaho, nuhitamo urupfu urapfa. Nshyize imbere inzira y'umugisha, nuhitamo umugisha ni byiza, nuhitamo umuvumo kandi ni wowe ugomba guhitamo. Kugendana n'Imana rero nabyo tubihitamo. Kugendana n'Imana tubihitamo.
nk'uko rero tumaze kubibona mu kugendana n'Imana, tumaze kubibona hariya mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 9, harimo etape. Icya mbere ni ukumenya ubushake bw'Imana, icya kabiri ni ukugendana nayo, icya gatatu ni ukwera imbuto, icya kane ni ukugira ubumenyi, kubera ko isi nta kindi twigisha, twabibonye ko igenda irushaho kuba mbi, kandi abantu benshi bakunda guhitamo iriya nzira ya gihogera inyuramo abantu benshi. Ntabwo abantu bakunda minorite, bakunda majorite, ariko iriya nzira ya gihogera iganisha mu rupfu, ariko iriya nzira ifunganye iganisha mu bugingo bw'iteka. Na hariya ngo hari inzira ngo igaragarira umuntu ko ari nziza ngo ariko igana mu rupfu. Ntabwo ibigaragara byose ko ari byiza bitujyana mu bugingo, oya, ahubwo hari n'inzira mbi itujyana mu rupfu. Niyo mpamvu tugomba kumvira ijwi rya Yesu, kuko niwe mwungeri mwiza kandi atuzi mu mazina. Iyo aduhamagaye dukwiye kwitaba tukamukurikira. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye muri Yohana igice cya 10 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 11. Ikindi, gukurikira Imana ni ukugendera mu migambi yayo. Ngo imirimo, ngo muri Kristo Yesu ngo niho yaremeye imirimo yose myiza kugira ngo tuyigenderemo. Ahandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyo nibwira kubagirira si bibi, ni byiza, ni iby'amahoro. Kugendana n'Imana rero ni ukugendera muri iyo migambi, muri ibyo bintu byiza Imana yibwira. Ntabwo ari ukuza ngo tuyibwire proje zacu iyo ngo ikurikire, oya, ahubwo hari proje idufiteho twebwe, projet de paix, projet de bonheur, non pas de malheur. Izo proje rero nizo tugomba kugenderamo. Ntabwo tugomba kuza ngo twempoze Imana proje zacu, ahubwo niyo ikubwira iti mwana wanjye, ndashaka kugendera ahangaha, ndashaka gukora ibi ngibi, ndashaka gukora ibi ngibi, ndashaka gukora ibi ngibi. Yesu ubwo yarari Getsemani arasenga, ageze ahabwira Imana ati Mana, iki gikombe kindenge. Ariko ageze aho arigarura aravuga ati ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Natwe twagombye gusenga, tugasenga, ariko guharangiza ukavuga uti mwami wanjye, ibyo ushaka n'ibyo ushima aba ari byo biba. Imana rero idufashe, idushoboze kugendana nayo, kandi ni icyemezo tugomba gufata. Igihe ba Daniyeli bari hariya i Babuloni, bashatse kubaha za nyama z'ibwami, ariko bahungu ngo bagambirira mu mutima kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami, kuko bagendanaga n'Imana. Bagambiriye mu mutima kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami. Natwe tugomba kugambirira kutiyandurisha iby'iyi si, kugira ngo Imana yacu ikomeze inezerwe, kugira ngo Imana yacu ikomeze ihabwe icyubahiro. Iyo umuntu agendana n'Imana, ari ibintu 5 agomba kubahiriza. Icya mbere ni ugukora iby'Imana ishaka. Icya kabiri ni ukugendera ku muvuduko w'Imana. Hariya iyi Imana yagendanaga n'ubwoko bwayo, ngo hari igicu imbere yabo. Ku manywa cyabaga igicu, nijoro kikaba inkingi y'umuriro. Icyo gicu iyo cyagendaga, Abayisiraheli nabo baragendaga. Cyahagarara, Abayisiraheli bagahagarara. Ijambo ry'Imana ritubwira ko tuyoborwa n'Umwuka Wera. Abayoborwa n'Umwuka Wera nibo bana b'Imana. Natwe twagombye gukurikiza intambwe z'Imana. Twagombye gushinga ikirenge aho Imana igishinguye. Uko niko kugendana n'Imana. Icya gatatu
tugomba gutegereza igihe cy'Imana. Yesu yamaze imyaka 30 ataratangira ministeri ye. Yayitangiye afite imyaka 30, yayikoze imyaka 3, amaze agize 33 adupfira ku musaraba. Icya kane ni ugukora ibintu by'Imana. Akenshi hari abantu bazi ko nimba Imana iguhamagaye ari inyungu zawe. Oya, Imana iguhamagara kugira ngo wite ku nyungu zayo, wite ku byo mu nzu yayo. Icya kane, tugomba gukora ibintu by'Imana. Yesu cyagiye bamusanze mu rusengero yaravuze ati ngomba kwita ku byo mu nzu ya data. Natwe Imana iduhamagaye, ibyo duhamagariye gukora ntago ari ibyacu, ntago ari ku nyungu zacu, ahubwo ni ku nyungu z'Imana. Ni ku nyungu z'Imana. Tugomba kwita ku by'inyungu za data. Iyo data yungutse natwe turunguka. Twabonye ko Enoki ngo Imana yamutangiye ubuhamya ngo kuko yakoze ibiyinezeza, irangije imukiza urupfu, imujyana mu ijuru adapfuye. Natwe rero iyo twitaye ku byo mu nzu ya data, tureba inyungu zacu, ntitureba ibyubahiro byacu, ahubwo tukareba icyubahiro cya data, tukareba inyungu za data, Imana irishima. Imana idutangira ubuhamya nk'uko yabutangiye Enoki. Hanyuma icya gatanu ni ukugenda wenyine, ni ugufata icyemezo. Kuko hari abantu benshi bakunda gukurikira abandi. Na Aburahamu ngo yakurikiraga se, ariko nyuma Imana nibwo yaje kumubwira uti tandukana n'igihugu cyawe, tandukana n'umuryango wawe, tandukana n'abavandimwe bawe, tandukana na za nshuti zawe za kera zikubuza kugendana n'Imana. Nuko ni wowe rero, ni wowe, ntabwo ugomba kugendera ku by'abandi barimo. Nta nubwo ugomba gukurikira nubwo aba bapasiteri Imana yabaduhaye, abo ba apotre, abo profete, ariko ntago aribo tugomba gukurikira. Ntago tugomba gukurikira apotre, ntago tugomba gukurikira profete, ntago tugomba gukurikira pasteri. Imana yabadushyiriye mu buzima kugira ngo batwereke inzira igana mu ijuru, batwereke Yesu. Ntago rero aribo tugomba guhanga amaso, ntago aribo tugomba gukurikira, ahubwo tugomba gukurikira Yesu. Tugomba kugendana n'Imana, kuko iyo dukurikiye abana b'abantu turayoba. Ikindi twabonye ko ngo Enoki yagendanye n'Imana imyaka 300, kandi twabonye ko yabayeho imyaka 365. Ni ukuvuga ko imyaka 65 ntago yagendanaga n'Imana. Noneho rero muri Yeremiya igice cya 7 umurongo wa 3 n'uwa 5 haratubwira ngo Uwiteka Nyiringabo, Imana ya Isiraheli, ivuga itya iti: nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu, nanjye nzabaha gutura aha hantu. Ijambo ry'Imana rirongera rikatubwira ngo iminsi yacu yo kujijwa Imana yarayirengagije. Ushobora kumara imyaka 30 utagendana n'Imana, ariko warangiza ugafata icyemezo ukavuga uti ubu ngubu ngiye kugendana n'Imana. Kugira ngo rero iyo umaze gufata icyo cyemezo cyo kugendana n'Imana, Yeremiya aratugira inama z'icyo tugomba gukora. Naha ngaha iravuga ngo Uwiteka Nyiringabo, Imana ya Isiraheli, ivuga itya iti: nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu. Hari umuririmbyi waririmbye ngo Mana uce ingeso zose mbi ziri muri njyewe. Ku Mana ntago rijya rirenga. Niyo waba umaze imyaka 100 ushobora guhitamo kugendana n'Imana. Guhitamo kugendana n'Imana ni ukugorora inzira zawe. Ibyari bigoramye, ibidatunganye wagenderagamo, ukabivamo ukagendera mu nzira igororotse.
kandi ngo mutunganye ingeso zanyu, nanjye nzabaha gutura aho hantu. Ntimukiringire amagambo y'ibinyoma ngo muvuge muti urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka nguru. Ntabwo kwibeshya. Imana ifite amahame n'amategeko tugomba kugenderaho. Iyo utayubahirije ntabwo uba ugendana n'Imana. Ntimukagire amagambo y'ibinyoma ngo muvuge muti urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka nguru. Kuko nimugorora rwose inzira zanyu n'ingeso zanyu, mugasohoza imanza zitabera z'umuntu n'umuturanyi we. Imana ishaka ko duca imanza zitabera, Imana ishaka ko tuba inyangamugayo, Imana ishaka ko tugenda imbere yayo dutunganye. Aho ngaho nibwo tuzaba tugendana koko n'Imana by'ukuri. Naho kenshi rero umwanzi araza akaturyoshya akadusedubiza, akatwereka ko nta kibazo dufite, ko tubyuka tugasenga, ko tujya mu misa, ko tujya mu materaniro, ariko ntabwo ari icyo ngicyo Imana idushakaho. Imana iravuga ngo nimwiyimimire ubwanyu, iyimimire mu mutima wawe, urebe ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni indorerwamo itwereka uko dusa mu buryo bw'umwuka, yerekana imitima yacu ukuntu imeze. Hanyuma urebe niba koko ubuzima ubayeho buhuje n'ijambo ry'Imana. Nusanga bidahuje, ugorora inzira zawe, utunganye ingeso zawe, ibitanezeza Imana ubikosore. Hahirwa udakurikiza imigambi y'ababi, ntiyicarane n'abakobanyi, ntamena amaraso atariho urubanza, ntagambanire mugenzi we, ntashyushye inkuru z'umuturanyi. Imana idufashe. Arakomeza Yeremiya akatubwira, Yeremiya igice cya 10:23, Uwiteka, nzi ko inzira y'umuntu itaba muri we, ntibiri mu muntu ugenda kwitunganyiriza intambwe ze. Uwiteka niwe uyobora inzira zacu. Iyo tumwemereye, iyo twemeye kugendana nawe, ashyira inzira ze mu mitima yacu, kuko twebwe ubwacu ntabwo twabishobora, ariko kubera ko azi ko turi abanyantege nke, inzira ze azitunganya muri twebwe. Ariko intambwe ya mbere nitwe tugomba gutera intambwe ya mbere yo kuvuga ngo Mana mfasha, nshoboza kugendana nawe, unyereke imbabazi zawe uko bwije n'uko bukeye, unyereke inzira nkwiye kunyuramo. Timoteyo wa 2 igice cya 2:19 haravuga ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze, handitsweho ngo Uwiteka azabe, ngo kandi uvuga izina rye ave mu bidatunganye. Kugira ngo tuvuge izina ry'Uwiteka, kugira ngo tuvuge ko tugendana nawe, tugendera mu nzira ye, tugomba kuva mu bidatunganye. Yuda 14, nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Hanyuma Yuda we 14:15 haratubwira ngo Henoki uwa 7 uhereye kuri Adamu yahanuye ibyabo ati, dore Uwiteka azanye inzovu nyinshi z'abera be, kugira ngo agirire bose ibihura n'amateka baciriweho, no kwemeza abatubaha Imana bose ukuri kw'imirimo yose yo kutubaha Imana bakoze batuba. Enoke amaze kugendana n'Imana, amaze gushaka Imana, Imana yamuhishuriye ibizaba kuri abo bantu batubaha Imana. Nuko Imana izabaha ibikwiranye n'imirimo yabo. Ariko ntarirarenga, wowe ugihumeka, wowe ukiri muzima, ushobora gufata icyemezo
cyo kugendana n'Imana. Kandi kugendana n'Imana ni mu buzima bwacu bwa buri munsi kugeza igihe Kristo azaza gutwarira itorero, kugeza igihe azaza kudutwarira. Rimwe na rimwe turayoba tukumvira andi majwi. Muri Yohana igice cya 10 twabonye ko amajwi ni menshi. Hari abajura, hari abanyazi, hari abasahuzi, ariko rimwe na rimwe nubwo tuyoba tukumvira abo bajura, Imana itugarura vuba vuba. Nubwo tugenda rero duhuzagurika, ariko kubera ko Imana ireba ibiri mu mutima wacu, irongera ikadufata ikatugarura mu nzira yayo, ikatubera, ikadusubiza mu rwuri, kuko Yesu niwe rembo, niho twinjirira tukanasohoka tukajya kurya ibikwiriye. Ariko n'abanyazi baraho hanze bararekereje. Kenshi rero hari igihe twumvirana, aho kumvira ijwi ry'umwungeri mwiza, tukumvira ijwi ry'abanyazi n'abajura n'abasahuzi. Ariko Yesu arashaka ko tumumenya rwose, tugira ubwenge bwose, tugira ubumenyi bwose, dushikama mu mbaraga ze n'ububasha bwe n'ubushobozi bwe n'icyubahiro cye n'ubwiza bwe, kugira ngo tubashe kugendana nawe. Nitugendana nawe tuzakora ibyo ashaka, nitugendana nawe tuzanezeza umutima we, nitugendana nawe azadutangira ubuhamya kandi azatugororera. Kuko ngo Imana mu Baheburayo twabibonye, ngo Imana igororera abayizera. Twizera Imana gute? Twizera Imana ukwiri. Yitwa Ndiho, niko yabwiye Mose, yitwa Ndiho. Tugomba rero kwizera kwiriho kugira ngo tubashe kuyizera. Iyo umaze kuyizera kwiriho, ugomba gukora ukwiri. Ni yera kandi irakiranuka. Natwe tugomba kubabera nk'uko nayo yera, tugakiranuka nk'uko nayo ikiranuka. Tukava mu binyoma, tukava mu mayeri, tukava mu byaha, tukava mu buryarya, tukava mu buriganya, tukava mu bintu byose Imana yanga by'urukozasoni. Kuko tumaze kubona ko hazaba urubanza, buri wese aziturwa, Imana izamugororera ibikwiranye n'imirimo ye. Imana rero idufashe, reka dusenge. Mana yacu, turi imbere y'ubwiza bwawe, turagushima ko uri Imana idukunda, turagushima ko uri Imana ishaka kubana natwe, ishaka kugirana ubushuti natwe, ishaka kugendana natwe. Mwami Imana, uze ureme muri twebwe imbaraga, uze Mwami utwuzuze ubwenge bwose, uze utwuzuze kumenya kose, uze utwuzuze imbaraga, ububasha bwawe, utwambika ubwiza bwawe, utwambika icyubahiro cyawe, kugira ngo tubashe kurushaho kukumenya. Nitukumenya Mana tukagusobanukirwa, tuzakora ibyo ushaka n'ibyo ushima, tuzagendana nawe, tuzamenya igihe cyawe, tuzanezeza umutima wawe, nawe uzatugororera. Ndagushimye rero Mana, ndaguhimbaje. Nkweretse abatarakumenya Mana, bakiri mu mwijima, badafite ubugingo buva kuri wowe, kugira ngo Mwami ubagenderere, ubiyereke. Reka umucyo wawe Mwami ubavira aho bari mu mwijima, maze nabo babashe gukanguka, babashe guhumuka, babashe kukubona, babashe kukumenya, babashe kukwizera, babashe kuva mu bibi, mu izina rya Yesu. Amen.